Reka tubasuze kandi tubifurize ibi byiza cyo tubakunze ba BTN TV twizera ko mukomeje kugira weekend nziza nubwo mwivuga ngo nta weekend ya corona ngo hari kera rero turi mu mwanya w'ikiganiro nkuko maze kumenyera muri ano masaha turi kumwe n'urugaga rw'abaforomo kazi n'abageze mu Rwanda RNM yo tugenda tuganira ku bijyanye n'ubuzima bw'abakora uyu mwuga w'ubuforomo ndetse n'ububyaza by'umwihariko muri iki gihe cya COVID-19 iterwa na gakoko ka coronavirus aho rero kimwe n'isi yose muri rusange n'u Rwanda by'umwihariko dukomeje gufata ingamba zo guhangana n'iki cyorezo birumvikana tuganira byinshi bitandukanye tubitsa ko tariki ya 12 z'uku kwezi kwa Gicurasi no munsi mpuzamahanga hariwe umuforomo kazi n'umubyaza munsi w'ababyaza bo by'umwihariko kwizijwe tariki ya 5 w'abaforomo ni 12 ubu turi mu cyumweru rero cyahariwe ibi bikorwa bitandukanye imyiteguro yawo uko mu buforomo mu byaza byifashe uko birimo bikorwa imbogamizi n'ibindi bitandukanye uyu munsi rero turaza kuganira ku bijyanye noneho n'uburyo abaforomokazi ndetse n'ababyaza bari kugenda bahura n'imbogamizi cyangwa se turebe impungenge zihari mu kwiziza uyu munsi mpuzamahanga bahariwe mu gihe cya COVID-19 ubundi mbere ngira ngo bacinyaga kadiho bagahurira hamwe bakakungurana ibitekerezo ubu biri kugorana kuko byasabaga kubundi habaga nk'inama n'ibindi niyo mpamvu muri studio ntari genyine gende yiserese na yurusha amaboko ndi kumwe n'abatumirwa baturutse mu rugaga rw'abaforomokazi n'abageze mu Rwanda RNM iyo ariko bakora hirya no hino batandukanye ngira ngo mpite mpa ikaze muri studio za BTN TV tubahaye ikaze murakoze cyane uratangira wibwira n'abadukurikiye nitwa Onesphore Jirigira Imbabazi nk'abampagarariye abaforomo ku rwego rw'akarere ka Kicukiro ubusanzwe n'umuyobozi w'ikigo nderabuzima cyitwa Besaida gikorera mu murenge wa Kicukiro murakoze cyane reka tujye n'ibiryo bwawe nitwa Yamire Muratwa Claudine nk'abandi umuforomo kazi kuri La Croix du Sud nk'abamuri abaforomo kuri La Croix du Sud nk'abandi no muri RNM nk'abandi mu asset control murakoze cyane uvuze La Croix du Sud ushatse wakongera kwa nyiri nkwaye ntabantu bazi ubwo mwabyumvise rero n'abatumirwa turi kumwe muri iki kiganiro nibo bagiye kudufasha kuri byinshi bitandukanye hari nimero mubona kuri screen yanyu cyangwa se ku matelevizi yanyu mwe mudukurikiye ya 08484920202 iyo nimero nayo tuza kwifashisha ku butumwa icyo ushaka kubaza ni umwanya wawe kugira ngo ukibaze turaza kwakira ibitekerezo byanyu kuri iyo nimero hanyuma baze kugira icyo bagenda babivugaho nabibabwiye ko ndi Celestin na Yurisho Mako nkuko maze kumenyera muri iki kiganiro ndi kumwe na Irene n'umfashije ku buhanga bw'ibyuma ni ikiganiro kandi kize gusubiraho ku isamo ya zijoro kugira ku isaha 2 z'umugoroba kugira ngo kuba batashwe kugikurikirana nabo baze kongera kugikurikirana reka rero dutangire duhere kwa Jire uhagarariye RNM y'ubyumwihariko mu karere ka Kicukiro uyu munsi wahariwe abaforomokazi n'ababyaza turimo dutegura kwiziza uzaba tariki ya 12 uyu munsi ku bwanyu uvuze iki ubu turi mu gihe cya COVID-19 ni umunsi mwizizaga mu buhe buryo ni umunsi muri guhura n'imbogamizi cyangwa mwe byarakomeje ibintu bigenda neza murakoze nk'uko babivuga umwaka wa 2020 ni umwaka wahariwe abaforomokazi n'ababyaza muri uyu mwaka hari ibikorwa byari biteganyijwe harimo kurushaho kumenyekanisha umwuga gukangurira abaforomo n'ababyaza kurushaho kunoza serivisi batanga hirya no hino bagenda bakorera bagamije baganisha ku cyerekezo cy'ubuzima kuri bose imbogamizi rero turi guhura nazo nk'inkingi za mwamba mu buzima mu gutanga ubuzima ku isi no mu Rwanda hose nk'uko iminsi igenda ivuga ko abaforomo arizo nkingi za mwamba ni ikintu cy'icyorezo cya COVID-19 ubundi twahuriraga ahantu tukaganira tugasabana ariko ntabwo bizakunda muri ino minsi kubera ko turi mu kazi hirya no hino twiteguye kuba twafasha abantu bagize bahuye n'ikibazo cya COVID-19 ubu ngubu ukuntu bizakorwa mu karere ka Kicukiro niko
buri kigo kizagenda kiganiza abaforomo cyane cyane nkuko mubizi ibigo nderabuzima byinshi babiyoborwa n'abaforomo ababikoramo bari abaforomo ni kugenda baganira muri serivisi ya nimba rifata bafata nimba rijambo umuyobozi rubabwire ariko bikabera mu maserivisi badahuriye ahantu ngo hasohoke mu kigo baganire n'ukuntu byari bisanzwe ndumva ariko turi kubitegura imbogamizi ni nyinshi nyine nkuko mubizi na akazi kenshi turimo gahunda ya guma mu rugo abaforomo ntabwo twigeze twebwe itugeraho tuba turi mu kazi buri gihe ni muri urwo rwego rero tuzabikorera mu bigo dukoramo kandi dufasha n'abatugana tubaha serivisi dukomeza kubarinda nako twirinda icyorezo cya COVID-19 Madame Claudine mbere yuko wenda namwe tuza kureka ko byifashe ubundi uyu munsi kuri mwe bwuvuze iki uyu munsi kuri twebwe uvuze ibintu byinshi kuri twebwe ni umunsi ubukomeye cyane mu buzima bwacu mu mwuga wacu cyane cyane kubera umuforomo niwe mutima cyane ugiye kureba niwe mutima w'ubuzima tuvuge kuko bo iyo badakoze usanga ari ibintu bihagaze byinshi cyane niyo mpamvu rero uyu munsi iyo tuwibutse dusanga ni twebwe turi inkingi y'ubwo buvuzi turi inkingi tukavuga ngo reka twicare dutekereze noneho uyu munsi rero kuvuga ngo ni umunsi mukuru w'abaforomo biratwibutsa ibintu byinshi kuko hari urukundo umuforomo abafite ubwitange abafite n'ikintu kivuga dynamisme mu buzima bw'umuforomo agomba kumenya hose aho ari yuko uyu munsi wamuhariwe n'ukutekereza ku byo akorera uwo murwayi umugana agomba kumugaragariza yuko niwe nkingi niwe uwo murwayi asanga kugira ngo abashe kumuriza no kumufasha mu bintu byose niyo mpamvu rero uyu munsi umuforomo wese aho ari awizihize yongeramo urukundo mu mutima wiwe yongeramo ikintu kidasanzwe muri we cyane cyane muri iki gihe cya COVID nkuko mugenzi wanjye Jile yabivuze abandi babaye guma mu rugo ariko twebwe twabaye intwari tukabyuka mu gitondo bamwe bakagenda n'amaguru kugira ngo bagere aho bagiye gufasha uwo murwayi wabo abandi bakagenda mu gicuku kugira ngo babashe gukomeza no gufasha abo barwayi rero hose aho bari bamenye yuko bari intwari bakomeze ubwo butwari bakomeze no kuba hafi y'umurwayi n'umutima wose urakoze cyane madame Claudine ariko nanone nkuko Jire yarabigarutseho ni umunsi wizihijwe mwari muno bikomajeho gatoya turi mu gihe cya COVID-19 bivuze ko byanze bikunze uretse izo mbogamizi muri ya gahunda guma mu rugo mwe mwajyaga ku kazi ariko runtu n'izi mbogamizi namwe by'umwihariko nk'umuforomokazi mu kwizihiza uyu munsi wanyu bo imbogamizi dufite yo kwizihiza uyu munsi wacu nuko tutazahura ngo tuganire ntabwo tuzahura ngo ukuntu wabivuzeho mbere gukina kadiho ntabwo bizaba ntabwo abazava mu ntara hirya no hino duhura tukunda guhura ngo tuganire ntabwo bizaba icyo twateguye tuvuga ndaguha nka example y'ahantu tuvuge nka CHUK izicara ikore nka Zoom abantu bose bari mu ma service yabo bizihiza uwo munsi wabo bagenda barebana banasangira iyo fanta ariko buri bantu bari mu ma service yabo niwacu kuri la Croix du Sud natwe ni gutyo bizaba bimeze muri bantu bose bazizihiza mu ma service yabo ariko tutibagirwa yuko ari umunsi wacu mukuru tugomba kwitaho tugomba kwibuka tugomba no kuganira ibyo rero nibyo turi kuvuga n'ahandi hose bazicara baganire ariko batari hafi no hafi brazi muri iki gihe no guhana metero nubwo tufite imbogamizi yuko twebwe n'umurwayi hari ahantu tutahana metero ariko tuba twambaye masque twifuka mbodeho no kubwira abaturage ku masque ni ukufuka amazuru n'umuntu ntabwo ari ugufuka gusa ku muntu kuko iyo witsamuye biragenda none bikava ku mazuru
Nibyo mpamvu rero abaforomo bacu tubashishikariza kwambara masque nyabyo. Hatari bya bindi byo kumanura ngumanuye ku munwa cyangwa siki ufuka amazuru upfuke n'umuntu. Nibyo rero imbogamizi dufite nuko tutazahura ariko ku mutima tuzaba turi kumwe hirya no hino abandi bagenda bahura mu maserivisi gutyo. Urakoze cyane muti muzaba muri kumwe ndetse no ku mutima abakunzi ba BTN TV ku bufatanye na RNM Union n'umunsi muzakurikirana ku rwego navuga rwaho muri hose mushobora no kuzakurikirana kuri BTN TV n'umunsi n'undi BTN TV zagezaho ku rwego rw'igihugu ukoze wizihijwe nubwo turi muri bino bihe nyine bya COVID-19 bivuze ko nayo ma service muri bona abandi banyarwanda muzashaka gukurikirana no kumva ubutumwa bwo mu munsi tariki 12 tuzaba turi kumwe hano kugira ngo mushobore kuba namwe mwakurikirana uko urimo kugenda. Reka ngaruke kwa Jire nka Kicukiro amaze kubigarukaho ukora kuri Decide hari ya kwa nyina nkoya ndetse na za Sashika n'ahandi bateguye ariko mwebwe nk'urwego rw'akarere watugiye ko mwateguye n'ubundi abo muri service bakora muri service zimwe bizaba byoroshye Kicukiro none ko bimeze mu Kicukiro kuno bimeze nkuhagariye abafuru rwa karere nabwiye ko mu bigonda buzima ahesh hafi ijana ku ijana abayobozi b'ibigonda buzima n'abaforomo turi kuvugana nabo tubasaba yuko kuri ya munsi bazavuga ku kwitanga rya serivisi ni gute batanga serivisi noze no muri bino bihe bya COVID-19 turinda abatugana nakwe twirinda ubu rero turi kubasaba yuko uwo munsi umuyobozi w'ikigo cyangwa umuyobozi ku rwego rw'ibitaro uhagarariye abaforomo bazabaganiza kuri kutangira serivisi bakareba n'uburyo banafata n'agafata ku muri serivisi bakira ababagana kugira ngo nk'uko turi inkingi za mwamba muri no cyane cyane muri ino minisitiri guhangana n'icyorezo cya COVID-19 hataza kugira ikindi kibazo cyaza turangaye screening tutayikoze neza wa muntu noneho waje aho kugira ngo tumufashe tumurinde arinde turinde n'abatugana natwe twirinda tuzakomeza mu kazi tuganire mu kazi noneho dufata babe bafatira mu maserivisi barimo nibyo turi kuvugana n'abayobozi b'ibigo nderabuzima kugira ngo ariko bizategurwa ubundi twahuriraga hamwe nko ku rwego rw'igihugu n'urwego rw'akarere kafite ukuntu twabyoruganije tugahurira ahantu tugasabana tugacinya akadiyo nk'uko mwabivuze ariko muri ino minsi ntabwo bizashoboka kubera COVID-19. Okay, mu kanya gato turaza gufata akaruhuko ubwo Irene kubanga bw'ibyuma hari ubutumwa RNM yagiye igenera abanyarwanda burimo bugenda butambuka uraza kudufasha kugira ngo tufatiremo akaruhuko n'abadukurikiye babumva ubwo butumwa tuze tugaruka tunareba ku bijyanye na serivisi ariko mbere ko tugaruka Jire kuri serivisi vuze ko zizakomeza gutangwa ariko abayobozi ba Santé de Santé cyangwa se ibigo nderabuzima n'abayobozi b'ibitaro bakazaganiriza abanasi cyangwa se abaforomo birumvikana n'abaforomokazi serivisi ubundi ntabwo yagendaga neza hari bamwe ujya wumva umuntu akavuga kwa muganga akavuga ngo hariya umuganga mbwiye nabi ngo aravuga nabi umuforomokazi ni ryari aravuga nabi arabyemerewe iyo yavuze nabi byagenze gute kuvuga nabi ntabwo keretse ndahakoze ubushakashatsi guhita yenda nsubiza ku kibazo kuvuga nabi buriya n'igihe bishobora kuba ari kamera umuntu ariko ubundi abaforomo bose ntabwo twize kuvuga nabi ntabwize kuvuga nabi ubwo dusabwa kuvuga neza tukabwira neza abatugana mu gutanga serivisi nziza harimo no kubwira umuntu neza umurwayi waje kugana ntabwo kuvuga nabi tubyiga ntabwo biba mu ishuri ry'abaforomo ngo tube twabyiga abantu bavuge nabi ntabwo n'ibiterwa na kamera y'umuntu ntabwo ari ibintu biranga abaforomo bose bavuga nabi ubwo rero muri ino minsi nibyo nababwiye ko mu bikorwa byari biteganyijwe muri uwo mwaka harimo no kurusha gukangurira abaforomokazi n'ababyaza gutanga serivisi inoze aho bakorera hose baganisha ku cyerekezo cy'ubuzima kuri bose nk'ukuntu OMS yavuze yuko uno mwaka w'2020 ari umwaka w'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza rero turasabwa kugira ngo tugaragaze neza umwuga wacu turushaho gutanga serivisi inoze ku batugana bose. Claudine mwamwunganira ariko mukatubwira hari bamwe tujye twumvuga ngo hari bumvise umuforomo kazi ko agiye kwa muganga abwirwa nabi
ubundi hari umujyo kwa muganga kwavuga ngo atarabonwa n'ikinini ukabona ka mitende karagaruye tse yatuye ka mitende ngwebwe neza ndakaza avuma te hari abaragatsindwa bavuga nabi avuga nabi byagenze gute imivugire ubundi kugira ngo service igende neza ku munasi cyangwa se ku muforomo n'umuforomo kazi niye urakoze Celestin burya iyo umurwayi yavuze ngo bamubwiye nabi uko twese tubizi buri muntu wese agira imyumvire ye hari igihe ushobora kuza kwa kundi iyo umuntu wababaye burya iyo ubabaye ntabwo uba ahantu hose uba wababaye ubushaka umuntu ukwakira neza ubushaka umuntu ukuvugisha neza no mu buzima busanzwe nawe ubushaka ko umuntu akuvugisha neza rero iyo waje umurwayi waje kutugana urazi yuko tugira akazi kenshi kandi buri muntu wese abashaka yuko aba uwa mbere rero hari igihe ushobora gutinda gato kumwakira uri kwakira uwundi we kubera kubabara ntabibone akahita avuga nabi akakubwira nabi iyo umusubije biterwa naho na kamere y'umuntu uko bavuze nawe imyumvire ye akabona yuko bayamubwiye nabi ntabashe kukontrola nawe langage yiwe ariko mu bintu byose twigisha abaforomo n'abaforomo kazi n'ababyaza niyo yitwa customer care kuvuga neza kuko ikintu cya mbere mu buzima iyo ubwiye umurwayi neza uba wanamuvuye iyo uvuze nabi urongera ukashyiramo akandi kantu ko kumubabaza kurushaho rero iyo bavuze ngo umuforomo yavuze nabi aho ngaho ntushobora kumenya neza hari igihe umurwayi azababaye akabona yuko bamubwiye nabi kandi batigeze bamubwira nabi hariho nabi abindi twavuze kamere y'umuntu ibyo rero tugerageza ahantu hose tugenda twigishana buri munsi buri gihe tukagenda twigishanya kandi ni uguhozaho burya kwiga ni uguhozaho nibyo rero iyo umurwayi yavuze gutyo ko bamubwiye nabi ashobora kuza ababaye iyo ushizeho akantu gato ayumva yuko umubwiye nabi kandi atari byo nta muforomo ugendera kugira ngo avuge nabi tutibagiwe yuko abarwayi bacu n'abarwaza babo hari igihe baza bafite umujinya bigasaba yuko ubanza gukora iki preparation psychologique y'umuntu ukamuprepara psychologiquement ukamubwira icyaraho ngaho ndaje ngufashe ariko iyo nawe wamuciye ukagenda ntubone ko yababaye ibyo rero biramurakaza kurushaho akavuga ko umuforomo yamubwiye nabi ibyo rero turasaba abaforomo bagenzi bacu kuzajya babyitaho kwita kuri uwo murwayi iyo yakubwiye nabi niba ubona yuko ushobora gusubiza nabi ceceka byaba byiza guceceka byaba byiza hari usubizane n'umurwayi Arakoze cyane Claudine ni umunasi cyangwa se ni umuforomokazi akaba akorera kwa muzungu kwa Nyirinkwaya ibitaro byitwa La Croix du Sud ndetse akaba n'umuyobozi ba RNMU turi kumwe kandi na Jules nawe akaba ahagarariye RNMU cyangwa se abaforomokazi n'abageze mu karere ka Kicukiro ni ikiganiro muri gukurikira kuri BTN TV mugezwe ku bufatanye na RNMU mu kanya gato turaza tugaruka mumaze kutubwira neza uburyo myitwarire y'umuforomo umuforomokazi w'umubyaza mu gutanga serivisi nziza bihuranye no kwizeza uyu munsi wanyu umwaka hari abaforomokazi n'ababyaza ku isi no mu Rwanda uzizizwa tariki ya 12 cyangwa se tariki ya 12 hano rero mumaze kutubwira muri rusange nyuma karuhuko turaza kugaruka kumwihariko noneho tureba none muri iki gihe cya covid hari akarusho kagomba kujyaho cyangwa bigomba kuguma gutyo gusa mwagijeje aho mugize nyine ubu nta kigomba kwisumburaho n'abadukurikiye turagaruka tureba ibitekerezo byanyu ubutumwa umwe bwohereza na telefone ndi mu mwanya n'udukundira tuzaza kubakira ireneye kubanga bw'ibyuma fasha dufate akaruhuko gatoya turagarutse nyuma ya kano karuhuko gato twari tumaze gufata mwabyumvise n'ubutumwa butandukanye mubonye abaforomo abaforomokazi ndetse n'ababyaza bamaze kuduha ubutumwa bibumbiye muri RNMU butandukanye ubwo rero gahunda ni yanyu ndi gukomeza kubahiriza amabwiriza duhabwa n'inzego zibishinzwe cyangwa se inzego z'igihugu zitureberera harimo na minisiteri y'ubuzima nk'uko babigarutseho mwumvise ko ni ugukaraba intoki kenshi gashoboka ubwo no kugira isuku muri rusange birumvikana wagombye no kuba umuco turanga nk'abanyarwanda mwumvise ko ni ibikorwa bimwe byara
komorewe nkuko inama y'abaminisitiri idasanzwe yateranye ku itariki ya 30 Mata bifasheho umwanzuro ndetse biba ngombwa ko tariki ya 4 ibikorwa bimwe bisubukurwa tariki ya 4 Gicurasi ni iminsi 14 ubu ni kugeza ku itariki ya 18 tukazongera tugategereza ibindi byemezo cyangwa se niba ibindi bikorwa bizafungurwa bigatuma dukora cyangwa ku myitwarire yacu ubwo nitwitwara nabi bishobora gusanga ari n'ibindi byongeye guhagarikwa bisaba rero ko twese tugomba kumenya ko iki cyorezo kitureba iki cyorezo buri wese agomba kugira uruhare mu kukirwanya babigarutseho yaba Claudine ndetse na Jules bati icyambere ni ukubereza amabwiriza agapfukamunwa batubwiye ko ugomba kukambara neza birumvikana sagapfukamunwa gusa n'amazuru babisobanuye neza bivuze ko rero uri mu nzira ari bamwe bavuga ngo karabatwika ngo kabaho warahumeka bikanga ubwo wenda nabyo barabitubwira mu kanya niba ari ingaruka kagira ariko ni ingamba zifatika igihugu cyacu cyarebye gusiga intera metero mwe muri mujya mu maguriro atandukanye mu masoko cyangwa se bari mujya mu ngendo zemewe ubwo birumvikana no kwibuka ibyo byose n'andi mabwiriza yose tugenda duhabwa n'inzego zitandukanye turaza kubigarukaho ku byaga pfukamunwa kwenda kuri bamwe agaragaza izo mpungenge reka ngaruke kwa Jules Kicukiro mutubwire kuri izo serivisi mwatubwiraga zitangwa uburyo bizakorwa ariko se hari umwihariko wo muri iki gihe cy'umunsi wanyu umunsi wabahariwe wa 2020 ku isi yose nta kantu kagakeregeshwa mwakizeho kumwihariko katari gasanzwe kugira ngo nubwo iki cyorezo cya covid cyajemo ahubwo hagire ikinozwa kurushaho cyangwa byose mwasanze ari paradiso byose byagendaga neza muri Kicukiro kuko irebye nko mu maraporo atangwa mu bigonda zima ko serivisi zitanga ko hari igihe kibaho abarwayi bakatanga ibyifuzo byabandwa ku bitekerezo nta birego baturegaga byinshi nk'abaforomo mu karere ka Kicukiro nta birego byinshi byari bihari ariko turasaba abaforomo inzi banje ko barushaho kunoza noneho serivisi baba bagana noneho by'umwihariko muri ino misi ya COVID-19 tuba dusabwa na kwirinda no kurinda abatugana bisabwa ko habamo kwitanga ingendo ziragoranye muri ino misi hari aho batigaga moto bamwe ni ukwitanga nyine bakanyuzamo hari aho bagenda n'amaguru bakaza mu kazi ndabashimira cyane by'umwihariko yuko nubwo iyo transport yakomeje kuba ikibazo bihangana bakagera mu kazi nuko bakangura rero kukomeza bakamenya ko turi ku rugamba kandi urugamba tuzatsinda bakomeze bitange nk'ukuntu bitanze muri ya minsi yaguma mu rugo nubwo bitari byoroshye ari ingendo ari ubuzima muri rusange bakomeze bitange ubuvugizi nko ku rwego rwa NEM ku rwego rw'akarere tuzakomeza tubakorere mboneraho no gushimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu nk'ahandi COVID-19 itangira mwabonye ko abaforomo bari kugenda barira ku bitangazamakuru yuko nta bikoresho bari kubona ariko cyo dushimira by'umwihariko mu karere ka Kicukiro niho mvugira kuko niho mfite amakuru nta muntu warize avuga ngo ari kwakiranga abantu bakekaho COVID-19 nta bikoresho afite twahawe ibikoresho ku gihe kandi byaradufashije dukomeza no gufasha abatugana twirinda turinda n'abatugana ndumva aribyo navugaho arakoze cyane hagati aho Jules nkuko umaze kubivuga cyangwa se kubigarukaho ibi biratuma njya kwa Claudine mubazi se mukurikije izo mbogamizi agaragaje wenda hari izindi mwabonye zisumbi kuri izo cyangwa se namwe zijya kumera gutyo ariko kandi ufite n'izindi nshingano zo kuba hari umwanya ubarizwa muri RNM ukurikije umwanya unafitemo mwagiye mubikoraho iki urebye ibyo RNM yagiye ibikoraho muri iki gihe cya COVID habayeho ubuvugizi uko RNM yarahagaze abaforomo hirya no hino hari ahantu biyageraga ibikoresho n'ibibagereho kare ariko bakagenda bakora ubuvugizi ku buryo ubungubu ahantu hose dushobora kuvuga natwe turi muri private ubungubu dufite ibikoresho twagiye dusaba bakaduhereza ni ukuri RNM yakoze icyo ishoboye
yagiye ikora ubuvugizi hirya no hino hari naho yagiye ireba niba hanze hari abagenzi bacu b'abaforomo bashobora kugira ku buryo ntabwo RNM yasinziriye ntabwo yigeze isinzira kuko niba tureberera abaforomo bose bo mu Rwanda ntabwo dushobora gusinzira habaga ikibazo kiniki tukagisangiza tukareba mu mwanzuro dushobora gufata tushimiye cyane president wacu wo muri RNM André Kitembagara na secrétaire général de Cheja Innocent babashije kujya bashakisha hirya no hino mu bagenzi bacu hirya no hino mu district mu province niba hari abantu bafite ikibazo tukagenda tubisangira nabo nibasinzira ariko bakagenda bashakisha ukuntu bashobora kugenda badufasha ibyo rero natwe mu mirimo yacu ya buri gihe bavuze ngo bakarekeregeshwa twagiye tugira gutyo ugasanga mu bigondera buzima mu bitaro hari serivisi zagiye zivuka zidasanzwe nka gukora ibintu bya screening umuntu tugana tukaba dufite amabash ahantu twagiye tuyashyira n'ama serivisi ya izoma twagiye tufungura ku buryo umuntu wese wazaga tumukekaho COVID-19 twahitaga tumushyira muri iyo izoma kugira ngo tubashe guhamagara kuri command post nabo tukagenda dukorana nabo nabo turabashimiye ku muntu twakoranye nabo muri iki gihe habayeho akazi kenshi ariko twagerageje kubyitwaramo igitwari ibyo rero igishasha cyabayemo nuko buri muntu wese yitanze uko ashoboye malgré imbogamizi yo kuvuga ngo bagiye ku kazi ariko turashimira n'ibigo byacu hamwe na hamwe byagiye bitanga amabisi kugira ngo tubashe kuva mu ngo zacu tujya muri ako kazi icyo nicyo kintu twagiye tubona cyabayemo imbogamizi muri iki gihe ariko tukakomeza twitwara mu gitwari Rakoze cyane reka tugende tureba no gutumwa bwo mwagiye mwohereza mubaza ibibazo kugira ngo agende bafasha kubasubiza ikiganiro turimo turareba imbogamizi z'abaforomo abaforomukazi muri iki gihe cyo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ariko bikanahura no kwiziza umunsi wabahariwe ni umunsi w'abaforomo abaforomukazi n'ababyaza ni umwaka wa 2022 ku isi hose mbabwira ko mu Rwanda naho w'abaforomo yijijwe tariki ya 5 w'ababyaza yijijwe tariki ya 5 w'abaforomo n'abaforomokazi uzizizwa tariki ya 12 turi mu cyumweru cyahariwe nyine kwitegura uwo munsi ni ubutumwa butandukanye ni ibiganiro byinshi nanone bitandukanye hagenda nyuramo ubutumwa tugenda tubagezaho n'umunsi mbabwira ko uzizirizwa hano kuri BTN muzakurikirana nyirizina uko uzaba ugenda turi kumwe n'ubuyobozi bwa RNM uyu nk'uko hano naho turi kumwe kandi na bamwe mu bayobozi baho ndetse banabarizwa mu ari services zitandukanye nk'uko mabyumise Jire akaba hagarariye RNM uyu mu karere ka Kicukiro ariko kandi akaba nagarariye Centre de Santé cyangwa se ikigo nderabuzima ni kimwe kandi na Madame Claudine nawe ukora mu bitaro la Croix du Sud hazwi nko kwa Nyirinkwaya akaba ari n'umwe mu bayobozi kandi muri RNM uyu ubwo birumvikana ko ubutumwa bwinshi mugenda mubukurikira icyo ushaka kubaza ese wowe usanga ari zembogamizi muri iki gihe cya COVID-19 abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda bari kugenda bahura nazo usanga hakurwa iki kugira ngo birusheho kugenda neza ndetse nk'uko babivuze uburyo boye kugirana ikibazo bagirana n'umurwayi kuko usanga rimwe na rimwe Claudine vuze neza cyane ko rimwe na rimwe ubufite kambita bakiriya ubwo n'abarwayi benshi ubugomba guha serivisi hanyuma mu gihe bakita kuri umwe cyangwa babiri ushobora gusanga ari urembye cyane ushobora gusanga arimo nk'umukecuru ubona no kwicara atabishobora cyangwa se umusaza mu gihe babona wenda we bidakomeye cyane yakurikije uko arimo abibona ukumva ko wagombye kuba ariwe priority cyangwa se kuba ariwe uherwaho bitagenda gutyo ugatuma uvuga nabi ukabazamura na tansi cyangwa se na ukabona nawe byatuma hinduka bikitwa ko yavuze nabi cyangwa se mwavuganye nabi kandi ushobora gusanga ari wabiteye cyangwa se utarebye n'uburemere bw'akazi afite uyu ati mwiriwe neza ati ni chance ataboforomo ni inkingi za mwamba mu buzima muraba agaciro gakomeye arakoze cyane kubashima uyu ati mwiriwe neza BTN turabakurikiye dukunda ibiganiro mutugezaho ku baforomo n'ababyaza atabo ngabo uretse imana yonyine izabihembera nta kindi wabanganya babivuze neza ngo barasanasana iminsi ikicuma urakoze cyane
Yeti turabasuje mwe muri mu kiganiro mutugezaho byinshi bitandukanye twifuzaga kubaza abo batumirwa ese ari privé ubwo ni centre de santé cyangwa se ibitaro kubigenga n'ibya leta mu kazi musanga harimo itandukaniro muri service musanga aho bigorana rihe arakoze cyane nubwo tatwibwiye ariko ubwo ngira ngo turibuze kukibabaza bagisubize ndetse ubwo abajije impande zombi muri service zigenga cyangwa se mu bitaro w'amavuriro yigenga ndetse na ya leta reka nze mpere kwa jire nkuri muri ni ryigenga cyangwa ni leta ni leta uburaza kudusobanura nkuri ukorera kigo nderabuzima cya leta hanyuma coordinator nkukorera ikigenga jire reka nguhereho imbogamizi kumva wishimira gukorera muri leta cyangwa byaba karusho yigire muri yigenga ukurikije na service uhabona kugira ngo urusheho kuzinoza neza murakoze bwana Celeste mu mavuriro yigenga wenda ahantu bitandukanira amakuru ufite ni nka kuri motivation wenda motivation buriya umuntu agiye gutangiza ivuriro yigenga rukuntu aba yarateguye bije bigatuma imishahara igenda itandukana ariko ku bwanjye ngiye nshimishwa no gukora muri leta nshimishwa no gukora muri mavuriro atanga serivisi z'ubuntu cyane cyane ko ariho tudahura na bya bibazo by'abakiriya babaza abatugana abarwayi tubita abakiriya akaba yaze kubera ubushobozi bukeya wenda akaba yasubira adahawe serivisi twebwe rero mu mavuriro ya leta ntabwo umuntu ashobora gusubirayo ngo niko wenda na mugenzi wanjye ari buvuge muri private muri public ntabwo umuntu yasubirayo kubera ikibazo cy'ubushobozi tumufasha bitewe iyo aje bikagaragara ko nta bushobozi afite arafashwa agataha kuko nyinshi serivisi zacu aba ari ubuntu mu mavuriro ye kubera bamwe bakoresha za mituweli usanga zidasaba byinshi nuko bitabagenda cyaneza ariko jire tukiri aho ngaho ubwo tumye nibaza ikintu kimwe bagaragaje neza cyane ko biba bigushimishije ukishimira gukora muri leta ariko wumva yumvise baragina byumvise ho gatoya muri private nyine agashara akaba kari hejuru n'izindi avantage nyinshi reka twuve Claudine ushobora kwishimira gukora muri leta uvuye muri privé kugira ngo urumva serivisi ari bwo rushaho kuzinoza neza itandukaniro muri tubwire nko kuyiyekebajije urakoze Celestin ugiye kureba mu myivurire nta tandukaniro ririmo kuko twese tuvura kimwe mu kuvura kimwe nuko twese dutanga serivisi imwe no muri privé rero si ukuvuga ko ukuntu umugenzi wanjye yavuze mituwele n'ibyo byose natwe tuba dufite ama assurance dukorana nayo no muri ayo ma assurance rero natwe dukora imirimo yacu nubwo tuvuga ngo turi privé ni nkuko bahita badufata nkaho dukora business hariho business ku ruhande rwabyo hakabaho n'ubuvuzi ku ruhande rwabyo ni ibintu bibiri bitandukanye muri icyo gihe iyo ari serivisi y'ubuvuzi turayitanga tutitaye ku bintu by'amafaranga kuko hari n'igihe usanga umuntu muri privé akatubwira ngo nta mafaranga mfite ntabwo uri bumufungirane mu bitaro uramubwira taha muri ibyo byose tuvuga gutanga serivisi nziza birimo atahe hanyuma asige ikintu gishobora kugaragaza yuko azagaruka kwishura urumva icyo gihe rero twebwe tureba cyane twibanda cyane kuvura umuntu bitarinze ko tureba cyane amafaranga nibyo rero ubuvuzi ni iki ubuvuzi ni ugutanga serivisi ukareba ko umuntu ugusabye serivisi agomba kuyihabwa akanakira agataha ibyo amafaranga biza nyuma nubwo natwe tugomba kubaho no ku niyo institusi ikakomeza nayo ikora amafaranga n'ubuvuzi ni ibintu bibiri bitandukanye tubanza ubuvuzi hanyuma amafaranga akaza nyuma muri privé kuvuga ngo tuhembwa tugira avantage nyinshi muri privé c'est vrai que tushobora kuvuga yuko muri privé abaho agashara kisumbuyeho gato muri public ariko hari na public ihemba kuruta
muri prive ni ibintu usanga tutavuga yuko ni ibintu biri standard cyangwa identique kuvuga ngo kusubira muri leta ahantu hose nakora nagenda kubera yuko mba ngiye gutanga service muri make ni nk'umuhamagaro yego umuhamagaro okay urakoze cyane urakoze cyane Claudine urakoze cyane Jire turagenda dusatira umusozo w'ikiganiro cyacu hari ubutumwa na ndi musomana mu kanya burareba cyane Jire ngo arabantu muri kino gihe cyaguma mu rugo wasangaga abaforomo cyangwa se babyaza batuye mu nkengero za Kigali ngo byagiye bigora yatanze urugero rwo mu Bugesera kuryo bimwe ngo batazaga ku kazi ngira ngo kuko amakuru aho bivuga ko ni modoka zimwe zagendaga niba zibakura nka gahanga n'urugero ugasanga umushora kwavurira nko mu gice cy'amasaka ariko itajya kumukura hakurya ya Nyabarongo ari Edel kabakaba akagera hakurya akagera za ntarama za Nyamata icyo cyuho cyaje mu mwa byitwaye mu muteni babyarabaye no byagiye bigaragara cyane cyane ibigondira buzima none imwe hariye abakozi babaga uriya munsi wo kuguma iri gahunda yarashyizweho na leta y'u Rwanda yo kuguma mu rugo haraho byabaye bari mu makonji twakoze uvugizi tujye inama n'abatitireri ku buryo hari igihe twifashishaga ibitaro by'aho umuntu ari kugira ngo umuntu abashe kugera ku kazi abashe kugera i Kigali twakwifashisha ibitaro cyagiye imodoka z'ibitaro muri zone arimo zije i Kigali zikamuzana twagiye tubikora abantu benshi bari Musanze bari Bugesera baraza n'abari Gicumbi twagiye tuvugana n'ubuyobozi bw'ibitaro kugira ngo badufashe abo bantu bagere i Kigali ariko aho ngaho usanga baraje ku munsi wa mbere gusa wenda lockdown ijya kuba byari cyangwa nibuka neza ku wa gatandatu bamwe batashye mu weekend ndabona umwe afashe ku wa mbere ariko hari abandi none ubuzima bwabo Kicukiro ni hafi ya Bugesera ugasanga umuntu umwe aravuga ngo ndategesha 500 600 ni hafi akahitaza icyo gihe transport iza kuba ikibazo nicyo nashatse yashatse kubaza icyo ngicyo ngira ngo twa cyari kiri gahanga ariko uvugize bwarakozwe ku buryo abantu baje mu kazi nubwo yabigoranye barabarekaga bakaza mu kazi aranaho twagiye inama yuko uwo byanze burundu kugumaza mu kazi bashobora kumuha konje ariko nk'abari kurebo batahe i Kigali bafite amacumbi i Kigali ndabari bagiye mu makonje mu ntara barafashijwe bagaruka i Kigali Rakoze cyane tugeze hafi y'umusozo w'ikiganiro cyacu ikiganiro turimo twibanda ku bijyanye n'imbogamizi z'abaforomo abaforomokazi ndetse n'ababyaza muri iki gihe bari kwitegura kwizihiza umunsi wabakariwe n'umwaka wa 2022 wahariwe abaforomo abaforomokazi ndetse n'ababyaza nabibwiye ko mu Rwanda umunsi w'abaforomo uzaba ndetse n'abaforomokazi ku itariki ya 12 w'ababyaza wabaye itariki 5 mwakurikiye ibiganiro tumwe bwatambutse no muri za BTN turimo turabigezaho rero ubundi butumwa butandukanye nk'izimbogamize umva bagenda bahura nazo muri iki gihe umunsi wizihijwe turimo tuhanganye n'icyorezo cya COVID-19 giterwa na gakoko ka coronavirus birumvikana aha rero mwumvise imbogamizi zitandukanye mwumvise ariko na serivisi ko zikomeza kandi bagerageza kugira ngo zirusheho kugenda ziba nziza ubwo rero tuzanasubira ku munsi w'ejo naho tuganira ku bindi nabyo bitandukanye saa 5 kugera i saa 6 ikiganiro kigera ku masaha moya z'ijoro kugera i saa 2 kugira ngo n'abatabashe kubona umwanya wo gukurikira mwongere mu mwe mwakurikira neza reka rero dusatire umusozo tugiye gufata nk'umunota umwe umwe tugenda dusoza reka duhere kwa Jire mbibutsa ko ari uhagarariye RNM uyu mu karere ka Kicukiro hakaba ariko anakuye centre de santé imwe ibarizwa mu karere ka Kicukiro Jire dusoza uragira icyo ubwira abadukurikiye ndetse n'ubutumwa murakoze icyo nabwira abaforomokazi n'ababyaza bagenzi banjye niko nabashimira muri no misi muri no mezi yaguma mu rugo duhangana na kino cyorezo cya COVID-19 baritanze cyane nabashimira ko bakomereza aho ngaho kandi imbizizo yuko RNM umpagarariye ku rwego rw'akarere ikomeje kuba yiteguye gukomeza kubakorera ubuvugizi igihe cyose bibaye ngombwa mbasaba yuko bakomeza kurinda ababagana nabo birinda nibwo butuma nabaha kandi mbifuriza n'umunsi mukuru mwiza ku itariki 12
bazaganire mu maserivisi yabo bakirana n'ababagana mu maserivisi abayobozi bo nabasaba ko bazagira message batambutsa turakomeza tuvugane mu magroupe tuba turimo no ku email nibyo bintu nabifuriza niyo message natanga murakoze rakoze cyane Jire reka twumve no butumwa dusoza ndetse n'icyabwira abari badukurikiye nawe ni madame Claudine waturutse la Croix du Sud akaba no muri Alene mu birumvikana urakoze Celestin icyo nabwira abagenzi bacu aho bari hose muri aka kanya batwumva nuko ubwitange bwabo nta muntu n'umutabubona nkuko tumaze kumva message zije mu kanya n'urufunguzo n'umutima nibakomeze bahagarare batange bitange aho turi hoste tutanga amaraso yacu nkuko Jile cyangwa Celestin batubajije abahembwa make ibyo ngibyo ntago tubireba nibakomeze rero bitange nkuko bisanzwe no muhamagaro nibakomeze bahagarare babintwari nkuko basanzwe bari intwari buri gihe mu mirimo myinshi baba bafite ibarenga kenshi ibarenga hari abarwayi babagana hari bibabasaba hari hirya no hino nibakomeze babe intwari bahagarare muri COVID-19 bagerageze kwakira no kuha serivisi abatugana bose icyo nicyo tubasaba kandi tutibagiwe kubabwira yuko badahari nta kintu cyakorwa badahari nta kintu cyakorwa mu bitaro rwose kandi ibyo ngibyo ari abaganga ba doctors ari abarwayi ari abarwaza ibyo barabizi yuko umuforomo adahari nta kintu cyakorwa ibyo rero nibihe agaciro ako gaciro nibabanze bakihe bonyine hanyuma abandi bazabaha ku gaciro ibyo rero nibyo navugaga mu gifaransa baravuga leur compétence leur attention ça témoigne d'expertise bo bafite mu mirimo yabo na qualité yabo yo kuba umuforomo no kuba humain mu mutima wabo ubumuntu bafite ubwo ikintu cy'ubumuntu muri bo nibakomeze rero ubwo bumuntu bafite nibabusakaze babugaragaze hose ku buryo abatugana bose bazabonemo uwo mutima w'urukundo dufite muri ikigerero cya COVID mbasabye yuko ahantu hose bari bicare buri muntu wese yicara yiyumva yuko yakira umuntu wese umugana anarinda uwo yari bwakire anirinda nawe ako gapfukamunwa turakomeza tukavuge ntabwo ari agapfukamunwa ni ugupfuka amazuru n'umuntu n'abantu bose iyo babaganye babagana aho bari bazajye bavuga yuko wambaye nabi zamura agapfukamunwa aho bari hose abegeranye bababwire ngo mugomba gusigamo metero nibabe abavugizi dufashanye mu gihugu turashimira n'urwego rw'igihugu rukomeza kudushushikariza no kudufasha natwe mu mirimo yacu ya buri munsi na RNM tukomeje tubashimira mu bufatanye bwacu hamwe twese mu gihugu cyose murakoze cyane reka tunashimire natwe by'umwihariko nka BTN TV abafatanya ku rwacu kubadufasha kugira ngo iki kiganiro gishobore guhita neza cyangwa se gutambuka neza ubwo ni RNM yuno rugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda ndetse aho twifatanije birumvikana n'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda kuri uyu mwaka wa 2022 wabahariwe ariko umwaka mugiye kwizihiza cyangwa se umunsi mukuru mugiye kwizihiza mu buryo budasanzwe bitewe n'iki cyorezo cya COVID-19 ndetse aho twarimo tunareba imbogamizi mugenda muhura nazo mu kazi ubwo namwe reka tubashimire kuri Dine wakoze cyane wakoze cyane nawe Jile wakoze Celestin tubwira ko Jile yaraturutse muri RNMU ariko ahagarara akarere ka Kicukiro akaba ntagara ikigo nderabuzima kibarizwa muri kara karere ndetse na Claudine nawe abarizwa muri RNMU ariko akaba naturutse mu bitaro bya La Croix du Sud biherereye mu karere ka Gasaba no mu mujyi wa Kigali reka nshimire mwe mwese twabanye muri iki kiganiro mwakoze cyane ubwo tuzasubira ku munsi w'ejo nkuko mumaze kumenyera tuzagera tariki 12 ibiganiro nk'ibitambuka kugira ngo mujye mugenda mubumenya imbuga
imbogamizi ariko ni byiza abaforoma abaforoma kazi n'abyaza bagiye bageraho muri umwaka wa 2022 wabakariwe bageze kuki imbogamizi bahora nazo ni zihe by'umwihariko muri iki gihe cya covid n'ubundi butumwa butandukanye n'uburyo bagenda babaha serivisi mwebwe mugenda mubagana ku mavuriro n'ibitaro bitandukanye nshimiye mugenzi wanjye Irene wamfashije kubanga bw'ibyuma kugira ngo amajwi n'amashusho abagereho ameze neza reka rero byifurize ibihe byiza bizira coronavirus igende Celestin ayurusha amaboko reka babwire ngo umunsi mwiza